Koko umunsi urabona ugize nta cyana mbonye koko, ariko no munsi ubwo haye match hari cyana dufitanye randevu umunsi ndakivuna ndakivutura waracyo si umunsi yaba cyaje reka ntegereze ndebe aho twavuganiye. Gusa nyine ndi kubona gisa nk'icyaje ntegereze Yo baby, yo baby. Hi, hi. Yesu umeze ute? Gusa ndabona ukeye tu. Ntabwo ari cyane. Umunsi ko mbona umeze neza. Kandeba. How? Ntabwo meze neza cyane. Niko. Sawa gakunze. Sheri ntabwo ariko akagifu wampaye. Yesu wambaye agasaha keza cyane. Yego. Wari umeze neza. Nari. Ese be. Zashoboka twapanze zirakunda se? Nizere ko bigiye gukunda, sibyo? Wabipanze neza? Nari. Witeguye? Zirabera so hazi se? Sawa none ndaje mu kanya. Nari. Abarutwara abakinnyi badutengushye kandi Alpha ntabwo ari ubwa mbere akwipa match. Hari n'uwundi mukobwa ntumbaze ibyo waba arimo gupanga, umuntu waba arimo rwose, ariko mbafashe bajye kongera impande se nk'uturasikope. Sinzi niba bya Yambuze pe. Arambuze. Yo player. Sha, meze neza. Meze neza. Meze neza. Twapanze se tugiye kubisoza? Ariko ikibazo nuko rwanda ruti cyangwa se rwa coach rwaza rugahita rutugora. Koko twabyihanganiye. Ndabona cya coach gisa nk'icyaje tu. Cyo kimera nabi. Twigumire mu byacu. N'ubu ntacyo atuze kudutwara, sibyo? Tugiye twigendera. Iyo tugiye twigendera tu. Siko ndi kubona ruza n'ibibage. Wenda hari na sukari rutuzaniye se basi wenda. Si ba bakinnyi bangera. Na rwa coach na rwo. Aro. Bite hano ko muri aha ngaha? Nye ni ibi ngibi. Ubu ndigwa nirukankana ibikapu byanyu hejuru y'ibyo muba murimo ntazi. Ese coach ushinzwe iki? Nshinzwe se ntabwo umutoza. Ese sibyo ushinzwe? Ubu ikipe yanjye iratsinzwe kubera ko utaruhara n'uwo. Tumwihorere mureka avuge. Ase coach nkawe warese umuntu akikora ibyo ashaka. Nakubwiye ngo ntabwo mba nshaka gukina. Nyine reka twikore ibyo dushaka gukora. Ibihe se? Siko twibera. Nawe mba mbikina ariko iyo nabuze umwanya ntabwo njya mbikora. Ase coach nta mugore ugira? Ntawe pe. Coach nawe nanjye ndahaha iyo nabonye umwanya ngibyo bijyamo, ariko niba turi mu kazi turi mu kazi. Ase wagira ntawe nshaka ko dutongana, genda nkubure. Coach kangenda ariko nawe ubumemukiye. Oya genda rwose, nta mikino imuka akazi aba ari akazi. Harya ngo ko coach wowe se nkawe woje gukora iki hano? Vipi ariko wowe njye ukubwiye ngo bakora muri izi wajya ukina watsinda ukabona umuntu abari mutse. Ase vipi harya ngo nguyu ni umukinnyi wawe? Ariko yari. Ese ni coach cyangwa ni coach wawe? Ndi coach. Ese njye nawe ni utoza. Coach utoza abantu nk'abana nawe byari byarakunaniye. Byananiye gute? Aya byarakunaniye. Narakubwiye ngo uzatoza ni siko. Ahubwo utoza umupira utoza. Niyo mpamvu gukina byakunaniye. Njyewe se? Kasinzana bimenye. Amabwiriza y'umutoza ntabwo. Ndeka mwaza. Narinze guhera nahoze mubwira ngo urumva iyo uri mu kazi uri mu kazi. Katurebe. Ese umaze igihe kingana iki? Umva gaji, iyo uri mu kazi uri mu kazi. Aregura umwana. Biriya yararimo, urumva? Nanjye mba mbishaka. Urumva? Ariko nawe ndi mu kazi. Ariko nawe wakurenga. Urumva? Nawe ndi mu kazi. Ibyo ngandi mbishaka. None babatsinze mureba he? Gaji, nawe ushaka guterana nawe amagambo. Oya babatsinze mureba. Muri abaswa muri abaswa. Umvikane. Ushaka guterana nawe amagambo. Oya muri abaswa. Jye, ahubwo we akurekera umukinnyi wawe vuba. Genda ariko. Akanigendere sha ubuse koko. Genda ntago. None ukwimye ibishyimbo bakurinze imisozi. Kuvuga nawe njye nyene. Nawe rero umvikane. Ubu urimo koko niki cyakuzanye? None se ubu ngubu natugiye mu mukino ukabura ubu kuko ntabwo wawishe gahunda. Oya. None arabura ni umukinnyi n'uyu. Ihorera. Nta n'amafaranga afite uretse kwiyemera. Kandi urabona ubusa wahita iki gikapu kikaba kirimo ubusa. Agahungu gusa cyore ni akantu k'akabwa k'aho ngaho. Ndumva nawe wakwikomereza nanjye nkigira muri gahunda zanjye. Ariko kari.